God have mercy upon us. We amaginga kuri kunyara ahangaha bimeze bite? Hano niyo uri kunyara? Ahangaha si mu gihuru? Mu gihuru se ni mu isambu yawe? Hano urabona hari ubwiherero buhari? Urabona hano hari ubwiherero buhari? Sinarindi. Ukora umuganda kangahe? Eh? Ukora umuganda kangahe? Ngiye kujya nkukora. Ugiye kujya uwukora. Ntabwo dushaka abantu bazaba baduteza imyanda hano. We muginga, nta soni? Wowe uraza ukanyara hano, ukanyara uko wiboneye, ugenda unyaraguza ahantu hose ubonye hasi. Zana hano irangamuntu yawe, we muginga. Zana hano irangamuntu Genda. yawe. Ubusa nkubona. Bakimeze nkinga gute? wakakubitwa Nta n'inkuba. disipurine kigira. Ndakuvumye, mvuka mu Basinga ipu kakubitwa n'inkuba. Muri iki gihe koko ntabwo bakigira. We kuri kunyara ahangaha bimeze bite? Kuri kunyara ahangaha bimeze bite? Ukora umuganda ryari wowe? Mu gihuru si kunyara. Nyine ukora umuganda ryari? Mu gihuru se hano urabona hari ubwiherero? Hano handitse ko bahanyara, hano handitse ko hari iki? Ariko ni mu gihuru niho kunyara. Mu gihuru gute? Mu gihuru gute wowe? Mu gihuru gute? Se ku muntu ufite amahane, aha ni mu gihuru uri kunyara ariko. Umva, ibintu byo kwirirwa munyaraguza ahantu hose mubonye, wagira ngo mwese babaroze kwirirwa Nyine basi munyara hano. Hari undi wabonye nyara? Ndavuze ngo irukanka, genda genda, genda. Nta soni mwe muza kumwirirwa munyara hano, mutwandurije ahantu mwese mwo murateza umunuko hano muri Se mu gihuru nanyara ikibazo? Nta bwoba ufite. God have mercy upon us. Uri mu biki hano ku gipangu cyawe? Bimeze bite aho? Uri mu biki hano wowe? Urimo uranyara hano wowe? Nyine bari kwisana n'umu sister. Wowe ukaza kunyara ku gipangu cyacu wowe? Nyine urabona hari akayira kamanuka. Oya, genda genda. Nyine ndi kujya ku nzira nyine. Hano se uri kuhareba ukabona handitseho toilette, handitseho aho banyara, handitseho iki? Hano n'ubu n'ubwiherero? Nyine bigize amahane nawe byakora umuntu nyine ukabona afite umubiri mwiza. Ukajya ku gipangu cy'abantu? Umuyaga bagenzi bari gutambuka hirya, nawe twikinga nyine. Kwikinga he? Wikinga he? Kwande he? Kwande? Akayira kamanuka. Wagiye.